Ngize amahirwe nkabona umukobwa umwe akanjyana mu mago, mu izina ry'Imana namwubaha. Atareka barenzwe nkubwire. Bakajya bakubita abagore babo. Niba Njye wajya usanga nafuze ntatetse, ukurikiza iki cyangwa ukurikiza? Uzi abana Ngororero mfite wa Ngororero za Nyamagabe, hariyo abana baza banapfukamye. Mwana, ntuzihebere hata ngo ni uko udafite, kuko kuri ubu umukobwa we byarenze kuba umukobwa. Namujeragira. None se ushatse kuvuga? Nk'ibisanzwe rero n'ubundi ni ubwa kangahe se baka? Nta bwa kangahe, ndabizi muramenye iki gisura ni mu Kirambo rata. Ni Mr Kanyota. Reka rero ngusuze wowe uri mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, umujyi wa Kigali, nkubwire uti amahoro n'imigisha, amafaranga menshi cyane, menshi menshi ajye mu mufuka wawe. Reka rero na mugenzi wanjye abibwire, tuze tubate mu banga. Sho. Show. Amazina yanjye nitwa Muhiza Manuel. Ubu njye na Kanyura tujya kubakubitira sho sho, vuga uti ngo sho. For sure. Omari. Oh, G. Wari wakunda? Kanyota. Ahubwo buretse hari akantu uvuze ngo Muhize Emmanuel. Nibuka hari ababebe ejo bundi twari turi gukora ikiganiro. Baba baravuze ngo buriya ngo reka nkubwire ngo umusore ngo udafite amafaranga yitwa Emmanuel. Bakomeza bakamwita Emmanuel. Ngo ariko iyo agezeho amafaranga yitwa Emi. Abo nawe uri Emmanuel. Nanjye hari abantu nzi Ndagukomeje. bahinduye amazina ariko bagafasha. Manuel, tuziranye. Gukunda Manuel se dufite shahu. umuvumo kabisa. Gukunda uramaze ngo nari nakunda umukobwa. Ay, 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 ay. Vuga kuko kuri ubu umukobwa we byarenze kuba umukobwa. Ari abasadunda. Hey, kubera iki se? Timu y'abakobwa ubwo se harimo umwe w'ingenzi? None se ubundi ndebye ubona ngenda wo gukunda n'umukobwa. Ni ugushyira hari ugatoranya. Namujeragira. Kujya kure, nta mukobwa wo muri Kigali washyira mu mago. Kwirebera iyo video. Manuel wacu aravuze ngo niba ngo nkennye ngo ubwo ngubwo ngo Data. ntabwo nereta. Wamukunda kenywe. Njyewe rata reka nkwibwirire. Ndabyemera Yaravuze pe. ngo ntabwo yagukunda. Uwo mwana w'i Kigali ndabizi ko Ngororero za Nyamagabe hariyo abana baza banapfukamye. Mwana, ntuzihebere hata ngo ni uko udafite. Umuntu ashaka bakaza azanye n'igare. Njyewe nzi ahantu hariya Abagore b'Ingororero ngo hariya za Nyamasheke. gatunga umugabo, urumva? Za Nyamasheke ryo kurongora. Ubwo uwo munsi nyine baje gufata ubusuriro, wari uzi yuko kwa kuno nahita akubwira uti nemeye sake ebyiri kandi akazi kwa directly bro, warangiza ngo ahubwo wowe mwana w'i Kigali ntuzanamvugisha, urumva? Aba bana b'i Kigali b'abakobwa baramvuguruza, ariko twumve hate umusore ukennye siko mujya mugura ngo akundwa na nyina gusa. Siko rata? Ukurikiza iki cyangwa ukurikiza? Uzi abana Ngororero mfite wa? Uzi abana Nyamasheke Gore nihagira mfite? umuntu w'Ingororero ukibona hari igihe yakwegukana. Aha, ateka Abasore nkwibwirire. turakenywe. Turakennye ariko nyine Reka nkubwize ukuri, njye mbonye umuntu nkura kuri ino zuba akanyishakira, nagenda. Akakujyana za Maroc akanyishakira, nagenda niruka. Akujyana ku zuba rirenze. Ko meze kuziko. Aho yakakubwiye. Hano uraje, ndashaje. Ahubwo Ndakeneye wagiraga pe. ngo utambutse message Sinashobora gutunga amwumvishe. umugore, ariko nyamuneka wowe unyumva, ikaze wasanga hari umuntu wamwunze ucecetse sha. Waje ukabimbwira ko ukanjyana. Arakumva. Ni karibu, ikaze, mwanjyanye ko. Arakumva icyo wamaze kuvuga ko utatunga umugore. Oya, nanjyane sha. Wamutunga rata. Iriya Niba gahunda waba ufite ndayizi. amafaranga. Nayikwakwanya neza. Hariya Shagira Nyamirambo unyijyane. baraharijyayo. Niba ushaka, ntabwo ari umugore ushaka Ndangira iyo ahantu ushobora gahunda. kujya ku muhanda nkareba umuntu unyanuka. Hariya Nyamirambo ntibahari, mumumbwirire mumuhereze pasi. Bariyo rata. Hatabayo. Ariko ntabwo nshaka umuntu uzanyikishiriza. Ay, Reka nkubwize uko Ahubwo niba uzi se ko ufite amafaranga, ufite imodoka yawe, vayo unyijyanire basi, nzakoropa, nzateka. Akumaze iki se? Nzagufurira imyenda. Akumaze iki? Ariko waretse nkishakira isoko. Ryahise warikura. Rata unyijyanire, njye nzi kubaka urugo. Azi ko Iyo ushaka ujya unkubita. Ntabwo ari prank, ndakenye, abasore turakenye. Ugize Imana. Nakwemeye bakabashaka. Ugize Imana noneho wabona byibuze no gukoropesha toilette. Sha, nayikoropa. Wabikura hese nta? Njyewe si ibyo Yabikura he? kukubeshya, tuganire. Turangana wenda nkurushaho umwaka, umukobwa umwe akanjyana mu mago, mu izina ry'Imana namwubaha. Ay, ay, ay. Abagabo Reka barenzwe nkubwire. bakajya bakubita abagore babo. Niba Njye wajya usanga nafuze ntatetse, izo nari. Wajya unafura ahubwo ni kariso karata mwibwirire. Nkayivura, ariko ibyo n'imyumvire mubi. Niba wateganyaga yuko Umusore uzagwa mukenye. Niba wateganyaga ko uzagwa rero. Njyewe ndahenze bro, ndi umwiyemezi. Ubusare bukennye, ariko mwambwira ubusare bw'ubutindi koko. Bro, ndi umwiyemezi njyewe. Ubu arimo ariyemera niki? Ntiyemera. Man, mfite amaboko, mfite umutwe, mfite amaguru, kandi ikindi mfite kabanda bro. Urumva amafaranga badashaka ibisore biza bibatesha umutwe. Urumva njye man bro ntihagara, mfite kabanda man, hari Nyamirambo cyangwa Dubai, hari uzaheresha hehe bro. N'abandi barazigira ariko batazi kubyaza umusaruro. Niyo kintu uzi. Ahubwo mbaza wowe ati bikorwa bite? Mu minsi iri imbere uzajya umbona umwana ndi kurira yanjye ku mucanga hariya Dubai agere ngo nanjye hageze umuntu yijyanira iriya gahunda ntayishobora. Ntayashoboye. None se niba yashobye ko atatunga umugore ubwo ayishoboye? Ntayishobora rata. Ibyo navugaga njye ntabwo namushobora kumutunga kubera ko ndi umukene. Nawe ntabwo ashaka abakene. Ntabwo ashaka abakene kandi ntabwo ashaka. Nyamuneka niba warankunze wabimbwiye ukanyijyanira. Waramukunze ra? Nta wamukura. Barahari sha, barahari. Ndi umusore witonda, wicisha bugufi, wubaha. Mbwiza ukuri. Bashobora no kuba dufite. Oh niyo tuganira zatara. Reka twikomereze. Reka rata tubabwire yuko niba uri aho ngaho uri umukobwa cyangwa se uri umumama ukaba uzi yuko ujya uzongwa n'ibihe byawe. Kuri iki kiganiro munsi hariho nimero umpamagare nkubwire. Nta kantu kamwe konyine kitwa Alpha Secret, ndakagusobanura wampamagaye. Twikomereze. Kundwa na mama wawe gusa. Kundwa na mama bro, nzabatunga. Biragoye ko akundana cyangwa se wasaba urukundo. Buriya ari umu baby nkunda DJ Flix. Ari umu baby ngenda mwemera. Ati kubera iki? Uzi kubona umutipe ari gukorera ibiceri. Nanjye bazambona ndi bize bajye babona ngenda nihagazeho bro. Urumva? Bambone nihagazeho nikomereza. Bavuga uti man uriya mutipe ntabwo yiteza ibyana abari gukorera ibiceri. Ngo ufite kabanda. Mfite kabanda. Ngo ziba no mu byiciro. Ziba no mu byiciro nyine. Zifite amazina n'amagategori yarahari. Surata. Mbona nyine ndi bize man, bajya bambona nikomereza mu igara ntikoza ryane. Mfite kabanda bro, kandi iki abagore babaye benshi man, babaye benshi bakeneye kabanda ni benshi nyine, ariko nyine wowe ntayo wamukuru ntawe. Barahari badukunda. Ariko reka nkwibarize. Reka topic nyamukuru twari tugendereye tubabwire. Umusore nyine udafite amafaranga kandi ushaka kurya neza, ushaka icyana cyiza, hoteli nziza, nawe urabyumva life imeze fresh, n'umusore ufite amafaranga noneho kandi noneho ibyo byose abikora, ni uwuhe musore uri sexy? Ni uwuhe musore uri sexy? Twishakira amasoko. Dushakira amasoko. Banza unyibwirire rero. Tuzambara iki koko kugira ngo mudukunde? Singereka. Ubu nzambara ijipo njye ku muhanda hariya ikibazo amaguru yanjye ni imikara. Ninde wayareba? Ninde wayareba? Ariko igiye ko bahari. Niko bakunda ninde wayareba? Ngiye kujya njya ku muhanda. Ninde wayareba koko ko n'abakobwa bagowe. Atangiye reka mbibwire. Nje ndemeza yuko umusore ufite ibiceri kandi wirirana life fresh, ukamenya no gusabana n'abantu. Umusore niwe wa danje. Wowe warya ngo uri kwemeza iki? Uzamushaka mpaka akaba ari yakuraho. Bajanshake man. Nakubwiye ngo uzamukura. Uzamukura. Korera iceri. Njyewe cyo ibanga ryanjye rirazwi, uzajya umbona nikomereza. Ejo bundi umbone nifunze icyana kizima gifite n'iryo ceri. Kubera ka kantu. Kwihagararaho bro. Kwihagararaho bikinisha. Ntabwo nabishobora. Uretse ko ubukennye bisobanuye yuko nikishije bugufi. Ugenda buri wese ukamenya. Kubera ko mfite ibibanza i Nyarugenge njye iwacu. Gusa babwira gutyo kugira ngo bakeke ko bifitera, ntabyo rata. Ntabyo. Ni ukumubona kuri izi kamera za MTV. Reka rata mbabwire abasore twarayamanitse. Wowe nande? Nimudujyane mu mago yanyu. Wowe nande? Kuko twe ntitugishoboye. Manuel yarayamanitse. Mufite akabanga kanyu mwabukoresha, nanjye mfite ibanga ryanjye. Wowe warayamanitse. Ibanga ryawe urarifite. Ngo kabandara. Ya sorata reka turabakunda cyane, icyo nkisabira ni subscribe na share, tujye tubana mu biganiro bya buri munsi, banga after banga, banga voto and banga banga banga. Kasugira nyamuneka. Ahasigaye noneho twibanire. Kandi bukunze iki kiganiro rwose kabisa, dusangize n'abandi. Dusangize n'abandi. Mukomeze kudushyigikira cyane. Buretse mubwire n'akandi none. Niba uzi ko uri umusore ufite iceri, bro, uryoshya man. Iyi niyo life, iki nicyo gihe. Bro, niba nta rukundo uzi ko ubona, ntabyo. Jya amafaranga yawe, shakira amafaranga niba nta rukundo rw'ukuri ubona. Niba uzi ko nawe ufite, yahige man, bizakunda. Yeah, turabakunda cyane.